Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Isi nta shusho yari ifite kuko yari yuzuye umwijima gusa. Nyuma Imana iravuga iti umucyo mwinshi wuzura isi yose. Niyo mpamvu yaremye umucyo. Yatandukanyije urumuri n'umwijima ifata urumuri irwita umucyo n'umwijima iwita ijuru. Imana yatandukanyije amazi igice kigaragara hejuru cyita ikirere, yakusanyije amazi iruhande rumwe, ubutaka burumuka bugaragara neza. Uko niko Imana yaremye inyanja n'ubutaka. Hanyuma Imana yahisemo kurimbisha ubutaka, ibiti, ibyatsi, indabyo n'ibimera by'ubwoko bwose. Yaremye kandi izuba, ukwezi n'inyenyeri kugira ngo amanywa, ijoro, iminsi, ibihe n'imyaka bitandukane. Yuzuza ikirere inyoni zitandukanye zifite amababa, inyanja yuzuza ibinyabuzima binini ndetse n'ibito, ubutaka hamwe n'ibigega byo mu gasozi, ibiremwa bikururuka, inyamaswa n'ibinyabuzima byose. Ariko se Adamu na Eva bo inkomoko yabo ni iyihe? Nibyo nabo baremwe n'Imana, ariko se kuki yahisemo kubarema nyuma? Byagenze gute? Mbahaye ikaze kuri TheBros Entertainment ndetse no mu bihe by'iremwa ry'isi. Nyuma y'ibyo byose Imana yahise irema ikintu kidasanzwe. Yafashe umukungugu w'isi ibumbamo umuntu imuhumekeramo umwuka w'ubuzima kugira ngo abe umuntu muzima. Uyu yamwise Adamu. Imana yamuhaye gutegeka ibiremwa n'inyamaswa zose zo ku isi, mu kirere no mu nyanja. Adamu amaze guhumura amaso yitegereza hirya no hino atangarira ubusitani bwiza Imana yaremye mu burasirazuba bwa Edeni. Imana imushyiraho kugira ngo yite kandi ahinge ubusitani bukomeze butohagira. Ibintu byose byari byiza mu busitani. Imana yazamuye ibiti byinshi byiza byera imbuto zitandukanye Adamu yagombaga kurya. Gusa nyuma y'ibyo byose Imana yabonye ko atari byiza ko Adamu aba wenyine. Ikiremwa cyose kizima mu busitani cyari gifite icyo byashakanye usibye Adamu wenyine. Imana imaze kubyitegereza yasinzirije cyane Adamu, ifata rumwe mu rubavu rwa Adamu maze imukuramo inshuti imubereye, imwita Eva. Nyina w'abazima n'abapfuye bose babayeho kugeza uyu munsi wa none. Adamu na Eva baremwe kugira ngo buzuzanye kandi bitaneho. Bose hamwe babayeho mu mutuzo mu busitani bwa Edeni. Gusa hagati y'ubusitani bwa Edeni hari ibiti bibiri byihariye. Kimwe cyari igiti cy'ubuzima, ikindi cyari igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi. Imana yabwiye Adamu na Eva kurya ku mbuto zose zera ku giti cyose cyo mu busitani, usibye imbuto ziba ku giti cyo kumenya icyiza n'ikibi. Ariko inzoka kiremwa gifite ubuhanga Imana yaremye yegereye Eva imwemeza uburyo imbuto ziva ku giti cyabujijwe ntacyo byaba bitwaye. Imubwira ko aramutse abikoze amaso ye yahumuka kandi akaba umunyabwenge nk'Imana mu kumenya icyiza n'ikibi. Yageragejwe n'amagambo y'inzoka, abona imbuto zabujijwe ziri hejuru ku biti. Uko yarebaga za mbuto cyane niko kuzifuza byiyongeraga. Eva rero yemeye ibishuko maze arenga ku itegeko ry'Imana. Yariye imbuto z'igiti cyo kumenya icyiza n'ikibi maze azisangira na Adamu. Mu buryo butunguranye amaso yabo arahumuka, bombi bamenya ko bambaye ubusa. Bwa mbere bakozwe n'isoni barumirwa. Bagerageje kwitwikira bajya kwihisha kubera bagize ubwoba. Bamaze kumenya ko basuzuguye Imana. Ntibyatinze bumvise urusaku rw'intambwe z'Imana igihe yagendaga mu busitani. Imana yarabashakishije irabahamagara ibabaza impamvu bihisha. Adamu yemeye ko yariye imbuto zabujijwe kubera umugore we Eva. Mu gihe Eva yatangiye gushinja amakosa inzoka, Imana yumvise ibi irarakara kandi ibabazwa n'uko bahisemo kubikora. Imana yahisemo kubahana bose uko ari batatu. Yavumye inzoka kugendesha inda ubuzima bwabo bwose, na Eva kubyara babaye bikomeye. Naho Adamu we yagombaga gukora mu bubabare no kubira ibyuya kugira ngo atunge umuryango we kugeza apfuye. Ntibongeye gushobora kurya imbuto z'igiti cy'ubuzima kandi ntibashoboye kubaho iteka kuko bari bazi icyiza n'ikibi. Hanyuma Imana yirukanye Adamu na Eva mu busitani maze itegeka abamarayika bayo kurinda ubusitani. Naho igiti cy'ubuzima cyari kirinzwe n'inkota yaka umuriro ihindukirira impande zose. Gusa no mu bihe bibi Imana yakomeje kubakunda kandi bitaho. Iyi nkuru itwibutsa uburyo kutumvira Imana byazanye icyaha mu isi. Ariko iyi nkuru nanone iributsa urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo zihora ziboneka ku bayishaka. Muri make Adamu na Eva ni ababyeyi ba mbere b'ikiremwa muntu nk'uko bivugwa mu nkuru yo kuremwa kw'isi mu idini y'Abayahudi, Isilamu n'Abakristo. Mu idini ya Gikristo inkuru yabo iboneka mu gitabo cya mbere cya Bibiliya cyitwa Intangiriro. Inkuru ivuga uko Imana yaremye abantu n'uko bakosheje bigatuma bavanwa mu busitani bwa Edeni. Bibiliya ivuga ko Imana yaremye umuntu wa mbere Adamu mu ishusho yayo ikoresheje umukungugu wo mu butaka. Nyuma yaho Imana yamushyize mu busitani bwa Edeni kugira ngo aburinde kandi abuhinge. Ariko Imana yabwiye Adamu ko ashobora kurya ku biti byose biri mu busitani uretse igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi. Nyuma yaho Imana yabonye ko Adamu atagomba kuba wenyine igihe Adamu yari asinziriye. Imana yamukuyemo urubavu rumwe maze irukoramo Eva, umugore wa mbere mu mateka yaranze isi dutuye, kugira ngo amubere umufasha. Gusa Satani yihinduye inzoka kugira ngo ashuke Eva. Yamubwiye ko naramuka ariye ku mbuto z'igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi atazapfa, ahubwo azaba nk'Imana azi icyiza n'ikibi. Eva yarebye imbuto z'icyo giti abona ari nziza kandi zikwiye kuribwa, arazirya kandi aha n'umugabo we nawe ararya.
Bamaze kurya ku mbuto amaso yabo nibwo yafungutse bamenya ko bambaye ubusa. Bituma bikorera imyenda y'amababi. Igihano cya mbere uko cyatangiye. Imana yabajije Adamu impamvu yariye ku mbuto z'igiti kibuzanyijwe. Adamu yatanze Eva ho urwitwazo avuga ko ari we wamuhaye imbuto. Naho Eva avuga ko inzoka yamushutse. Imana yahanishije inzoka gukururuka ku butaka nk'uko twabivuze, kwicwa no kuribwa n'abantu. Eva ahanishwa kubabara mu gihe cy'ibaruka no gushaka umugabo azamuyobora. Naho Adamu we aharishwa gukorera ibyo kurya bye mu mvune kugeza asubiye mu mukungugu. Nyuma y'ibyo byose, Imana yirukanye Adamu na Eva mu busitani bwa Edeni kugira ngo batazarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo bakabaha iteka ryose. Yashyize abamarayika n'inkota yaho ku muriro ku muryango w'ubusitani kugira ngo barinde inzira y'igiti cy'ubugingo. Ibi hari ingaruka byateje ku bantu kuva muri icyo gihe kugeza uyu munsi wa none. Inkuru ya Adamu na Eva ikunze kuvugwa mu nyigisho z'abayoboke b'idini zitandukanye nk'inyigisho y'icyaha n'urupfu mu bantu. Iyi nkuru igaragaza ubusobanuro bw'icyaha cya mbere mu mateka y'abantu mu isi. Ishyirwaho icyaha cy'inkomoko ari cyo cyaha cya mbere cyakozwe n'abantu, gikunze kuvugwa mu madini atandukanye y'abakristo. Nanone iyi nkuru ikunze gukoreshwa mu gusobanura isano y'abantu n'Imana, icyaha no gukizwa. Hari ibindi bintu by'ingenzi bishobora kuvugwa ku nkuru ya Adamu na Eva. Ubuzima bwa Adamu na Eva nyuma yo kuva mu busitani bwa Edeni. Nyuma yo kwirukanwa mu busitani bwa Edeni, Adamu na Eva batangiye ubuzima bushya hanze y'ubwo busitani. Birivuga ko Adamu na Eva babyaye abana benshi. Nyuma y'icyo gihe abana babo babiri bazwi cyane ni Kayini na Abeli. Kayini wari umuhinzi yishe murumuna we Abeli kubera ishyari. Inkuru ni imwe mu zigaragaza imiterere y'icyaha mu bantu nyuma yo kwirukanwa mu busitani bwa Edeni. Imana yahanishije Kayini gukurwa mu bantu ariko ikamushyiraho ikimenyetso cyo kumurinda kugira ngo atazicwa n'undi muntu. Uretse Kayini na Abeli, birivugwa ko Adamu na Eva babyaye undi muhungu witwa Seti. Seti yavukiye mu mwanya wa Abeli wari warishwe na Kayini. Bibiliya ivuga ko Seti ari we wagejeje ku bandi bantu baranzwe no kwiyegurira Imana. Seti yabaye umubyeyi w'urubyaro rwageze kuri Nowa, uvugwa mu nkuru y'umwuzuri. Inkuru ya Adamu na Eva igaragaza abantu ba mbere uburyo nabo bari bafite ubushake bwo kumenya. Kurya ku mbuto z'igiti cy'ubumenyi bw'ikiza n'ikibi bishobora kumvikana nk'ubushake bwo kumenya no kwagura ubumenyi, ariko muri iyo context ni ubumenyi bwari bwaciwe, bwari buvanzemo kumvira no kutumvira Imana. Ibi byateye ingaruka ku bushuti bwabo n'Imana no ku buzima bwabo. Nubwo icyaha cyinjiye mu isi binyuze kuri Adamu na Eva, inkuru y'inkomoko yabo ivuga ko Imana yateganyije umuti w'icyo cyaha. Mu idini rya Gikristo, abantu benshi basobanura ko Imana yari yateganyije gucungura abantu binyuze muri Yesu Kristo, umugabane w'urubyaro rwa Eva. Mu byanditswe hari amasezerano menshi avuga ku munsi umwe urubyaro rwa Eva ruzakandagira umutwe w'inzoka, igisobanurwa nk'umusemburo wa Satani kugeza uyu munsi wa none. Inkuru ya Adamu na Eva si inkuru y'abantu babiri gusa, ahubwo ni inkuru igira ingaruka ku buzima bw'abantu bose. Inkuru y'icyaha cyabo ni ishingiro ry'inyigisho z'icyaha cy'inkomoko mu madini ya Gikristo. Ivuga ko abantu bose bavuka bafite kamere y'icyaha kubera icyaha cya mbere cya Adamu na Eva. Ibi bihuza n'inyigisho z'ubugingo bw'iteka no gucungurwa mu madini amwe n'amwe avuga ko abantu bakeneye gucungurwa kugira ngo basubirane n'Imana. Aya n'andi makuru yunganira inkuru ya Adamu na Eva agaragaza uko iyi nkuru ifite uburemere n'ingaruka ku miterere n'inyigisho z'ubuzima bw'abantu mu madini n'imyemerere itandukanye. Ndabashimiye, reka dusoreza aha iyi nkuru mbibutsa gukora subscribe kuri TheBros Entertainment. Dukomeze twaguke tunungurana ibitekerezo. Icyo wifuza ko twaganiraho ubutaha kitwandikire muri comment. Ibitekerezo byanyu hano bihabwa agaciro kuko twemera ko ari mwe dukorereza inkuru zitandukanye. Njye nk'ibisanzwe nimugira bangati, mugire ibihe byiza mu bihe byose mu bice bitandukanye by'isi.